kuri byicaro ahantu heza mubategure mubahereza ibyicaro abana b'Imana bihise ijana ijana mirongo icyenda na kabiri ngo reba Yesu ku musara ngo mumanuke mumanuke muri kuzana imbere muri kuzana imbere bahagurutse bose bageze ahanga Imana yabwe icyubahiro. Amen. Ntidushidikanya ko mwiteraniro hatarimo abandi. Kandi mu gihe wamaze kurabuka umuco w'ubugorozi, byari bisaba ngo nawe ubanga ubwiye kumurikira abatarabumenya. Rero tugiye gushyira indi ndirimbo bana b'Imana. Kandi reka tubasezeranye ko tutaratinda ahangaha. Ahubwo iyi ndirimbo irangire nawe wumvishe ko wagera aha. Abagorozi bagusengere nawe wandikwe mu gitabo cy'ubugingo. Aleluya! Amen! Kuko tudafite igihe cyo gutinda imbere yawe. Bashyire iyo ndirimbo nawe uri kumanuka kandi ni kubona uri mu materaniro uraza. N'uwari uwo muvugurura uyu munsi akaba avuze ngo ndisezeyeho nawe azerane. Ngaho shyira iyo ndirimbo. Uri kumanuka. Yesu
sega yate ishamina mazose zazimirie kure aliku mungeri mwiza alakumulira injiru za imago I'm
isezerano tubaye ni indirimbo imwe yasoza tukumbe murashaka ibyari byo byose mama we nakurinda eta ukujya kwanduka bikanga papa we urukujya kwanduka bikanga ariko ni satani mubyira ngo tsindwe mu zina rya Yesu amen muhaguruke bashiki bari namwe mwabipanze ariko satani agomeje kuba kinene ngawe kandushira indirimbo imwe isoza turi gufunga abantu baje benshi ni wowe usigaye hari ibiti ariko kanavuga karibu cyane kandi kubona bagiye kuza asaru kirahiye.